Kera habayeho umugabo ndebe akaba umukungu kandi akagira inshuti eshatu yitaga izamagara. Umunsi umwe yenga inzoga hatumira abe bose na za nshuti ze, baranywa baranezerwa. Bamaze kwizihirwa, umwe muri bo witwaga Nzamurambaho arahaguruka ati: "Ndagukunda none nguhaye inka." Abari aho bose bamukurira ubwatsi. Bukeye wa mugabo ashaka kugerageza za nshuti ze, yica ihene ayirambika mu kirago. Ugorobye yikorera ya ntumbi, aragenda no ku nshuti ye Nzamurambaho ati: "Ngize ibyago nisha umuntu, none ndagira ngo mperekeze tujye kumuta mu ruzi cyangwa mu gihuru butaracya, kuko bimenyekanye nanjye napfa." Nzamurambaho ngo abyumve ariyumvira, ntiyibuka ibyo yavuze, niko kumusubiza ati: "Umugore wanjye ntahari, none rero ntabwo nakwisigira urugo n'abana. Genda urebe undi waguherekeza, njye simbonetse." Ndeba rita mu gutwi. Araboneza no kwa Mudatenguha amutekereza ibyamubayeho byose. Mudatenguha agira ubwoba, ahinda umushyitsi ati: "Nibadufata bazatwica twembi nta kubaza, kandi jye ndengana. None mugenzi wanjye, umugore wanjye arikunda, none sinamusiga wenyine, umbabarire." Ndeba akomeza urugendo no kwa Mutunamuka atizeraga nk'uko yizeraga ba bandi bombi. Ababaniraga ko yamutumaga ntiyanjye. Maze kumutekereza ibyamugwiririye, undi abyumva vuba aramusubiza ati: "Hoye tugende, sinsubira no mu nzu umugore atambaza ibyo ari byo." Bashyira nzira baragenda bikoreye ya ntumbi. Bageze mu ishyamba ry'inzitane, Mutunamuka ati: "Reka tumujugunye aha, nta muntu uzamubona, nanamubona ntazamenya uwamwishe." Undi ati: "Komeza gato." Bigira imbere baratura. Ndebe atekereza Mutunamuka ukuri kose, amwereka ya ntumbi, undi asanga koko ari ihene. Aho bahindukiriye banezerewe, Ndebe akoranya bene wabo maze ababwira ukuntu yagerageje inshuti ze, agasanga inshuti nyanshuti ari Mutunamuka. Amugororera inka, baribanira, atandukana na ba bandi bamukundaga urumamo.